Niki ndakagirigiri? Nta kibazo. Ni wowe utumye ngaruka kuri kamera kugira ikintu bavuga imbere y'Abanyarwanda. Ntabwo byari ngombwa ko ubundi sinjya nkora ibintu bitari ku murongo, ku banzi barabizi, ariko ukomeje kugerageza kubaho nyine ari uko ugerageje kuncuruza mu buryo bubi, unsebya, uvuga ibintu ushaka. Nta kibazo, uranabyemerewe, uri umuntu mukuru. Mbere nza hano kuri kamera naje nyine nkubwira neza, nk'ubundi niko meze, sinzi kuvuga nabi, ariko byibuze reka tuganire ku kintu mama wafungiye: kunywa, gucuruza ndetse no kuranguza. Ibi niwe wifuza ko tubivugaho, reka tubivuge, kuko bijya bigutera ipfunwe, bikagutera n'isoni kuko ari wowe wabikoze. Reka tubivugire imbere y'Abanyarwanda. Niko ngiye kubivuga kuko ni wowe utumye mbivuga nyine tu. Ni wowe ukomeje kumpushinga, ugerageza unzana amatiku yawe, unzana mu bintu ntazi. Man, ndi umuntu mukuru, ntabwo ndi umuntu udafite ubwenge, sibyo? Ko nazi imbere y'itangazamakuru ngo mvuge ibintu bibi ku bantu, ni uko nta kintu byakubaka muri sosiyete nyarwanda, nta n'ikintu byakubaka mu bantu babireba, abanyamahanga, abantu bose muri rusange. Wowe uricara ukareba, uyu munsi urariye, uraryamye, ariko kugira ngo ushime Imana, ushime Imana yagurokoye handi yagukuye, handi habi washyize mama wawe, bya bindi udashaka Abanyarwanda bamenya, ahubwo wowe ukumva umutima wawe icyo ushaka ni ukugaruka ku nkuru, ugashaka kunjugunya mu manga nyine zawe ndakagirigiri. Ese Miki, ntabwo twasuye mama wawe? Ntitwamugemuye? Ntitwajyanye kumureba? Ese uzi impamvu naje kujya gusura mama wawe? Ni ukubera amakosa wowe wakoze amugejeje hariya ari hariya, sibyo? Washatse yuko bino bintu uza ngo tuza ngo tubivugeho. Buriya sinjya nkunda kubona umwanya nyine w'ibi bintu, ariko wakosheje, wakosheje cyane, unarengera. Ese byibuze iyo mvuga ukagenda ukicururiza n'uriya munyamakuru wawe Emirene, mugakora ikiganiro kindi, mukamvuga nabi uko mushaka, ariko ntimugaruke ku muryango wanjye nanjye, sibyo? Wagerageje uraza ugarura umudamu wanjye muri ibi bintu, umufasha wanjye. Turi muri process ya mariage, nta muntu utabizi, nawe ubwo urabizi, ariko uzanye nyine ibintu by'ishyari ngo ntabwo ngo muzicuza. Man, ukanagaruka ngo ndakagirigiri. Yego ndiko, ariko amakosa wakoze agiye gutuma mama wamara imyaka igera muri 25 hariya biturutse kuri wowe. Ubwo niyo yaguteye ihungabana rituma uza buryo ukirirwa ugira abantu inama, bakagira ngo ni uko ufite ibitekerezo. Mu by'ukuri ntabwo ari uko ufite ibitekerezo binini, ahubwo ni uko wenda rero wahawe umwanya ukavuga, no ku bandi bakakwihorera, bakaguha n'umwanya nyine, kuko ngo ufite ibintu byinshi uzi. Ntabyo uzi, ntabwo ufite ibintu byinshi uzi rwose, nawe uri nk'abandi. Impamvu njye nakunda no kuza imbere y'itangazamakuru ngo ngire ikintu mvuga, ntabwo nshaka kuvuga ibintu bitubaka nyine. Ibintu se bitubaka ubundi biratumarira iki? Miki, ni wowe mukobwa nabonye utareba nyine byibuze ngo nibuke nk'uko abandi babivuga, ngo wibuke kuri n'umubyeyi, ngo ubyubahe. Miki, uribuka umunsi uza ukambwira ngo kubana n'umwana wanjye birananiye, ngiye kumufata mujyane iwabo w'umuhungu bamurere, nkeneye kuryoshya? Urabyibuka? Nkugira inama, nakubwira ngo nukora ikosa ryo gufata umwana ukamujyana iwabo w'umuhungu, kumukora bizakugora. Wanze kunyumva, ndabikumbisha, umbwira ko ukeneye nyine kujya mu zindi gahunda zawe nyine, wamuse mu rugo ntibamwiteho, bamuma, urabizi turi kumwe. Ariko aka kanya urabyibagiwe, nagiye ngufasha ukavaringa byinshi n'ibyo nagiye nkubuza ukabikora, akanya nyine biragutera ihungabana nyine, ukaza kuvuga ibyo ushaka. Miki, mama nawe ubwawe ntabwo azakubabarira, wicara ubizi, ujya kumusura ukamubeshyabeshya. Njye ubwanjye na mama wawe twaraganiriye, urabyibuka, n'icyo gihe mama wawe kuri gereza, urabyibuka ibintu twavuganye, amagambo twaganiriye urayibuka, uri kumva anjyana ku ruhande, wowe uri hano hirya, ngira ngo urabizi, imbere ya biriya byuma, amagambo yambwiye n'ibintu twagombaga gukora, harimo no kuvugurura iwanyu. Nta na kimwe urakora wowe. Ntugire ngo ni uko akanya kuba ntari mu buzima bwawe, nuko nibagiwe ko nemera ibintu umubyeyi ntazanabasha no kumukorera, sibyo? Aka kanya wowe uri umuntu wibereye mu bintu by'ubusinzi ntazi, ukaza ngo warakijijwe, abantu bakakubeshya ngo warabyibushye, ngo uri kumwe nanjye, wowe ubayeho nabi, nawe ukagaruka ukabimbwira ukanabyandika. Ntabwo tuvugana kuri WhatsApp, hari ikibazo nifitanye nawe. Ese ugiye gutangiza intambara hariya ngo bitange iki, bimare iki? Ngo ntabwo wari uzi ko hariho kamera? Bivuga ngo n'iyo hatariho kamera ibyo muvuga nibyo biba ari byinshi. Wicara nyine nawe abanyamakuru bawe, nibyo buriya nk'abantu. Mbona bakora umwuga bitari professionnel, bakora ibintu byinshi bitari ku murongo, kandi nkabona ntabwo byari bikwiye. Emirene, ejo bundi wowe uza bikwibutse, wansanze muri aka kazi, wasanze nifitiye abantu nishimishiriza, abanyikundira, ndetse nkorera n'akazi kanjye kandi nkakora professional. Uraza uzanwa nanjye na Philipite, nakoraga muri Afrimax, Abanyarwanda barabizi, sibyo? Binjiye mu itangazamakuru, ababishoboye baguhaye ibiganiro. Njye impamvu ntaguhaye ikiganiro, n'Abanyarwanda babimenye n'impamvu ntajya nza mu biganiro. Umuntu ngo muza kumufata mumukeneye, mukazana izo modoka zanyu, mwarangiza kumufata akaza agakora ikiganiro, akagira ibyo abwira Abanyarwanda, mugacuruza, yewe nawe akagira icyo amenyekanisha. Kwanza nta n'ikibagira ni muba mumukeneye, ngo muhita mumusiga gutya nicaye kuri kamera, uhita watsa imodoka ukagenda, nyine ikiganiro wakibonye ukajya kwicururiza. Uyu mwana w'umukobwa urimo uracuruza ni umwana, mwibuke ko tumufate nk'aho nta atameze neza, wenda afite ibintu bimutera kuvuga ibintu atateguye. Byibuze ni nka bya leta ijya itubwira ngo ntimukaganirize abasazi, mushyire abasazi kuri kamera. Ngira ngo murabizi, umukuru wari bigeze kutubwira ubushize, atubwira ngo hari abantu mutemerewe gushyira kuri kamera, baranabagaragaza mu ntara. Rero hari nabo mugomba kujya mushyira kuri kamera mubanje kumenya ko bameze neza, mukanababaza: "Wariye ese? Nta kibazo kindi ufite cy'ubuzima?" Ukamenya n'ukuntu ameze. Miki w'aka kanya, ibi ni byo uba ukeneye nyine tu. Nimuvugaho urahita wongera ubona abantu benshi bagukunze, nibyo, urahita ubona abagabo mu buryo ntazi bagusupportinga. Ariko bino bintu gukora ntabwo ari byo, ntabwo bikwiye, ntabwo biri mu ndangagaciro z'umwana w'umukobwa. Tuba dukwiye no kwiyubaha mu buzima busanzwe, sibyo? Kuza ukajya imbere ya kamera ukavuga ngo ndakagirigiri, ukaza uvuga ngo na queen, ngo umukobwa uri gucuruza, ngo ndi kumucuruza hehe? Inshuti yanjye, ndi kumucuruza hehe? Kuki ko canariye? Turimo turasupportingana, turimo turafashanya, turimo turagaragaza ubuzima twe tubayeho bwa buri munsi, tugakora izo vlog, sibyo? Tukanagaragaza n'abantu bacu babikunda, badusaba gukomeza kubikora, tugakomeza tukabikora. Ariko wowe wagize ishyari, uri kubona abantu batureba ibyo 100,000 ku munsi. Abantu uko badukunze ntabwo ari uko babanze, ahubwo ni uko wenda ubuzima mubayemo budashamaje. Mbese niba mubayeho ubuzima bwo kwirirwa muza musebya abandi bantu kuri kamera, niba mubayeho ubuzima bwo kuza ukavuga, ukaza ukabwira Queen yarize man, Queen yarize, ubu ngubu arimo ararira ahantu yicaye, namwinginze aceceke. Ari kuvuga ngo uyu mwana azanye mu itangazamakuru gute? Uyu mukobwa uramubaza iki kutamuzi? Ntabwo muzanye, umwana akinanye iminsi, arimo ararira hejuru yawe, uricara uri kwigira umuntu nyirandabizi imbere ya kamera. Baguhaye ijambo, ufite ibintu byo kuvuga byinshi. Waguhaye ijambo nawe target ni ukugira ngo uze umvugeho. Emirene, sinkuzi, ntabwo nzi, ariko niyo mu buzima bwawe ushaka ko tuzamenyana, tuzahura imbona nkubone nk'abagabo, twumvane imitsi. Ibyo njye nta kibazo, ndabyemera. Niyo imishyikirano y'amagambo yanze, tujya mu mishyikirano y'imbaraga. Usibye ko ni nabwo ari ubucucu, kuko ni ibintu byanadupfunyisha imyaka irenze 2. Si ubu turi abantu badakwiye gukorera gushaka ubuzima mu bundi buryo, ahubwo tukajya gushaka ubuzima mu buryo bwo kuza gusebanya. Ese bimaze iki? Birakungura iki se wowe ubwawe? Ntabwo ubanza ngo urebe n'umuntu ugiye gukoresha ikiganiro, urebe ngo ni icyo agiye kuvuga gifasha Abanyarwanda, then mugahita mufata ku kantu yavuzeho ngo ndakagirigiri, ngo nta mu ex ugira, nta mu ex ugira. Hanyuma se uwo mwabyaranye umwana ni iki? Si papa w'umwana wawe? Ntabwo yitwa Samu? Ntabwo avuka mu Gatenga se hatuye? Ntabwo mwabanye umwaka wose? Ntubyibuka? Wowe utumye nza kubivuga kuri kamera, ndasoza ku kintu mama wafungiye n'Abanyarwanda bose bakimenye. Uri kumva icyo kintu wagize ibanga cyatumye abantu bumva baza bakakugira impuhwe, ukaza ukarira, ni wowe wagikoze, kandi urabizi ko narwo n'ikintu kizima. Ntabwo njya ndakara mu buzima busanzwe, kuko n'ubu ngubu ngo narakaye ngo kubera ko Queen yarimo ararira hejuru yawe, sibyo? Reka nkubwize ukuri, Samu mwarabanye, urabyibuka, inkuru yose ndayizi. Samu mwabanye umwaka wose, mubana mu kabari, warashingiwe n'umugabo. Uyu mugabo, tuno tubari twitwa Makumba, nyiratwo yaraje ashingira akabari Miki, amugiriye impuhwe, kuko Miki ibibazo yagize nanjye arabimbwiye, numva binteye impuhwe pe, niyemeza kumufasha nk'uko nabikoze, mwese mwarabibonye. Miki bamushingiye akabari, agashingirwa n'umugabo, yari umuseriveri mu kabari hano Piko, ku kabari k'i Kanombe, nta kintu na kimwe atazi. Imana njya Miki niyemeje kumufasha nivuye inyuma, maze kumva inkuru y'ubuzima bwiwe, numvisha ukuntu ababaje. Uri kumva Miki, wowe ubwawe ku giti cyawe, uwo mugabo yagushingiye akabari, akagushingira yahoze ari boss wawe, wambwiye ko nta kintu yagusabye kugira ngo agushingire. Umugabo twarahuye n'imfura cyane, amaze kugushingira akabari, akabari uragenda ukajyamo, ukabyiniramo, ugashakiramo n'umugabo mu mafaranga yaguhaye miliyoni 5, umaze guhombya akabari yagushingiye. Ubyibuke neza, nta kintu kimwe ndi kubeshya. Niba ndi kubeshya, abantu bazi Miki b'i Kanombe, abantu bazi Miki bose bo mu Busanza babivuga. Njye ntabwo ndi umuntu w'indyarya, ndi umuntu uvugisha ukuri. Nawe umpamagaye ngo nze ngutangire buno butumwa, kandi niwowe ubikeneye tu. Ntabwo iyo utaza kwegera Queen, njye ntabwo mba naje pe, wari kumvugaho gusa nkigendera. Ni wowe utumye nza nyine tu, sibyo? Kandi ibirenze ibi ngibi nushaka turaza kubikomeza tubisobanure. Numbona ikintu kibi nakoze cyangwa umuntu ahemukiye, umuzane. Ntawe pe. Ndi inyangamugayo, ndagerageza. Nta muntu udakora ibintu bibi, nanjye nkora ibintu bibi, ariko ndagerageza. Ngaruka kuri icyo kintu cy'akabari. Waraje ushaka uwitwa Sam. Sam yari umuhungu wo mu Gatenga nk'uko bimbwiye, umbwira ko mwabanye ndetse mugera no kuri level Imana irabagenderera, mugira umugisha, uratwita, urabyara. Sam ngo aza kujya gushaka ubuzima hanze, ngo ugira n'ukuntu bigenza ka kabari ukarya wa mugabo arasara, ugurisha ibintu nyine kugira ngo umugabo wagende. Uwo mugabo murashwana, nyuma twarahuye muriyunga mpari, unamusaba imbabazi, arakubabarira, urabizi. Bimaze kurangira umbwira ko wa muhungu ikintu cyakubabaje ari uko agiye hanze ntagaruke. Yaragarutse, ntitukavuge n'abantu nabi. Ubu Samu yaragarutse, turanahura. Nyangushize nababwiye ko uwo mugabo akigaruka, Mika yahise ambwira ngo turekane, agiye gukundana n'umugabo babyaranye. Yes, I respect. Iyo umuntu afashe umwanzuro, namugira inama, mubaza uko abitekereza, mubaza kuko n'ibyo nabitekerejeho, mubwira ko bitanshimisha, ariko niba abonye ko ari ngombwa agomba kubikora. Bigasubira n'umugabo babyaranye. Umugabo babyaranye bakimara kubana, Samu baje kugira ibyo bananirwa kumvikanaho, birimo ibikorwa wenda biri hagati y'abashakanye, sindi bubyinjiremo. Buriya abantu babana baba bazi amabanga yabo. Bamaze gushwana baranarwana. Ushize nawe babwiye Mike, nagiye kumufata bamukubise ingumi y'ijisho ryabaye umukara, njyana na Nyambo na Titi. Niba ndi kubeshya baze muri comment. Nyambo aramufata amujyana iwe, aramubwira ati: "Ngwino uba uri iwanjye nk'umwana w'umukobwa mu gihe ugiranye ikibazo nande n'umugabo." Icyakurikiyeho, Miki yaragiye, agiye kuba kwa Nyambo, abaho iminsi, ariko Miki namuhamagara nk'umuntu wari warigeze gukundana nawe nkumva aratetse. Ndabase Nyambo yakwigize umukozi, usigaye ukora kwa Nyambo uteka gute? Ngo urumva ngo dufite umukozi, ngo ariko ngo ni njyewe nsigaye njya kugaburira abakinnyi. Ibi niwe utumye mbivuga, kuko Nyambo nta kibazo twaba dufitanye. Nyambo sinzi niba ari nawe wabaga wabikubwiye. Njye naje kugufata aho ngaho nkugarura iwanyu, kuko nabonaga urimo urakora ibintu bidakwiye. Miki nagenda amufata, ndamubwira: "Isubira iwanyu, turashyiraho umutekano uvuye ku murenge, turabisaba. Nihagira umuntu uza kongera akabatera iwanyu, umurenge uzaza ubakemurira ikibazo." Turi mu gihugu gifite amahoro, ntabwo ushobora umuntu ntabwo ashobora gutera ubwoba. Ese ubundi mubona ko umuntu atabavuga, mukeka ko umuntu abatinya? Ubundi mwebwe muraza mukavuga ibintu mushaka bitunguka. Njye ntabwo ndaza ngo ndire, nta muntu ndimo ndagira ngo agendere ku marangamutima yo kubeshya n'ibiki. Urabizi niba wafungishe mama wawe. Ndagisorezaho hatagira n'umuntu n'umwe ugenda atanacyumvisha. Ikintu cyaje gukurikira, Miki namufashe mukura kwa Nyambo, musubiza hariya, kubera ko Nyambo ngo Miki yari asigaye amwifashiriza, ariko Miki atagikina filime, yagiye kwihisha umugabo babyaranye, sibyo? Ikintu cyaje no gutuma n'uwo mugabo ibyo byose abikora nabyo, ku rundi ruhande icyambabaje nuko yamukubise, kuko sinkunda abantu bakunda kurwana, sinkunda n'umuntu uhohotera igitsina gore. Muba mufite kubaha abagore kuko murusha imbaraga, ariko nawe afite ikindi kintu akurusha, yarakubyariye, sibyo? Wigaye kabisa nawe, ku rundi ruhande wigaye. N'umugabo wese ubikora yigaye, ntabwo aba ari ubugabo, uri kumva? Cyaje gukurikira, we Miki urabyibuka neza ngo ikintu cye cyateje intambara yose yose ni uko wafashe umwana wari wavuze ko ngo mwashwanye, mwagize gute, uramufata umukurayo. Bimwe nakubujije mbere, ubyibuke. Umukura he? Iwanyu aho uvuka. Umukurayo umujyana iwabo wande w'umuhungu. Umugejejeyo, mama we yemera kumufata, ko yarabyivugiye. Ngira ngo ubushize hariho nabibonye babivuga. Man, nyine I'm sorry ko ntabwo nkunda kuvuga bino bintu, nyine biba bimbabaje nanjye. Ntabwo ko ndi umuntu mukuru, ndi umuntu w'umugabo, nkwiriye kuza kuvuga bino bintu by'amatiku. Ubundi sibye no kubivuga sinjya nanabireba, ariko man, Queen arababaye tu hejuru y'amagambo umuntu amuvuze, but aranamukunda. Ikintu kibabaje ni ukuntu Queen anakunda Miki. Queen niwe muntu wa mbere ujya guhamagara Miki akamugira inama, bakanaganira, uri kumva? Bamara kuganira ari n'inshuti, akambwira anamukumbuye, tukajya no kubasura. Twagiye no kubaha ikiganiro, murabizi, njye njya kuri channel yabo, njya kubaha ikiganiro, ayo ni amafaranga. Ndicara, bambaza ukuntu mbayeho, ndabasobanurira, banameze neza, bameze neza. Kandi n'umuryango agana inshuti yanjye ni umuntu w'umugabo. Ikibazo kiri kuri uyu mukobwa uza kurwanya undi mwana kuko ntacyo agutwaye, sibyo? Ntabwo ubukwe bwacu ikintu kizabwica ntabwo bizaturuka kuri wowe. Ntabwo ayo magambo ngo nta bihari, ayo ibyo bintu uraza kuvuga ngo nta bihari. Hari umuntu waguye ngo mutwerere, hari umuntu wakwatse amafaranga. Si ibyo gusa, amagambo amwandikiye kuri WhatsApp wayabonye, izo voice note wakoze delete for everyone twazumvishe mbere yo kuzisiba, ziranahari, ziranabitse. Hari ibintu umuntu atajya kuzana kuko, sorry, hari abantu nkuye mu kazi kabo muza kureba bino bintu kuko hari impamvu cyangwa byumvikana kubera irindi shingiro runaka bifite. Muza kumva ibintu bitubaka, bitagira ute. Ariko mu buzima, nujya gushyira umuntu kuri kamera ufite ikintu ugiye kumubaza, banza ubanze umeze niba ameze neza, banza umenye ibibazo afite, banza umenye ikimutera kuvuga ibyo bintu. Njye ntabwo akanya kuza ukamvuga nabi, ukavuga ibyo ushaka, it's up to you. Nta mwanya mfite wo kuza kubireba. Buriya umusaza niwe watubwiye ngo umwanzuro cyangwa gutera imbere bisaba kwirengagiza abantu bose bakuvuga, ntacyo byagufasha, sibyo? We Miki, ku giti cyawe, reka twicare dushyire bino bintu hanze, kuko niwo ubishaka tubishyira hanze. Uwo munsi uwo mujyama murwana ngo mwapfuye ko wajyanye umwana hariya, warabimbwiye, sibyo? Umaze kujyana umwana hariya, noneho ngo ukajya uhamagara mama w'umuhungu ngo uwo mwana mu gitondo hari ibintu mugomba kujya mumukorera. Ngiye bwanjye namukoreraga, arakubwira ati: "Ndabyemeye, ariko tugomba gufatanya kuko umwana ni uwanyu." Urabyibuka? Niwumva hari ikintu ndi kubeshya, yewe n'uwo mubyeyi ubwe yarabyivugiye. Ibintu mwagomba gufatanya ni ibyanyu, ntabwo byari ibyanjye. Ariko ngiye byiza nagerageje gukura ahantu bari bagiye kugukubitira uwo mugabo mwabyaranye. Uwo nguwo uvuga ngo nta mu ex, iyo niba nta mu ex ugira, wabyaranye n'igiti. Erega kugira umugisha ukabyara, n'abandi bazabura umugisha babyare. Ntabwo ari uko turi ingumba, ntabwo ari uko ibyo bintu tutarabigeraho, ni uko Imana iba itarabishaka ibyo gihe kigera, sibyo? Uri kumva? Wowe ku giti cyawe, aka kanya uri kuza ukavuga ibyo ushaka. Reka dusoreze no kuri iki kintu, tureke no kuzenguruka tunanyuza abantu kure, tubivuge binarangire. Impamvu iri gutera bino bintu byose, iri kugutera ihungabana, ni ukubera ko mama wawe aka kanya ari inyuma y'imigozi, ari inyuma afunze, azira gucuruza, kunywa, kuranguza ibintu birirwa batubuza gukora, kanyanga n'urumogi, sibyo? Reka tuvuge ko byabareze, byanabatunze, mwarakuze. Wowe urajya kuzana Queen mu buzima bwawe gute? Uzi ukuntu abayeho? Uzi ukuntu twe tubayeho? Uzi ubuzima tubayeho? Urabuzi? Mama wawe nyuma yo gufungwa azira gucuruza urumogi, yazize gucuruza urumogi atarimo aragutunga. Noneho kugira ngo wowe ugerageze witeze imbere, unamushimishe, unamusure, urimo uraza kuza kuvuga abandi bantu ngo ni abagirigiri. Mama wajya gufunga, wibuke neza, ni wowe ubwawe wamutanze. Ibyo ni byo bintu bitumye Mikasa, nibyo bitumye Mikasa imbere ya kamera akajya avuga ibyo ashaka. Impamvu ubona avuga, azavuga ngo natunga abagabo, ibyo byose ari kuvuga ni ihungabana. Miki yafungishije mama we, ariko amufungisha mu buryo ntabwo ari ngombwa ngo mbivuge. Hari ibintu biba bitari na ngombwa kugira ngo ubwe wiyirengere. Biri kwibaza ngo mu buhe buryo? Ibyo ngibyo ni mu bikene, nabyo ndaza kubibabwira, ariko ndumva atari ngombwa. Ariko mu buzima ntugafate ihungabana ryawe, unafate ibintu twanyuzemo ngo utuzane mu bindi, ko ntabwo ubuze aho twavuye. Ntabwo ndi kugusebya, ntabwo ndi no kuvuga mu bundi buryo bubi, ndi kuvuga ibyo washatse ko tuza hano tukavuga. Yego, njye natandukanye nawe, ndi mu buzima bwanjye, nawe uri mu bwawe. Niba uri kuba ubuzima bwo kubeshya, menya ko uri kuba ubuzima bwo kubeshya. Kwanza ikindi kintu kigiye gutuma ukomeza guteza bino bibazo byose, nacyo ucyibuke, wakimbwiye kuri WhatsApp, sibyo? Kiri no hanze. Ese Miki, kuki ukunda amafaranga cyane? Ntabwo ushobora gutuza ukarya amafaranga wavunikiye makeya? Ubu ntabwo ushobora gutuza byibuze ufite filime abantu bakunze? Ubushize ntabwo mugende muri filime za Miki, murabyibuka filime ya Miki yarimo arakora, nubwo arimo arakoramo indi, ariko ikosa arimo arakora rigiye gutuma umugabo we yongera akagaruka. Reka naryo ndibabwire kwanza, ko niwe utumye, kuko ntabwo njya nkunda kuza imbere ya kamera ngiye kuvuga ubusa. Kuko umuntu wese uzamvugaho ikintu kibi mu buzima bwiwe kikamutunga azagikore, ariko n'uwinjira mu muryango wanjye uzaba winjiye mu bindi bintu binini utari bubashe guhagarika. Aka kanya we Miki, icyo uri gupfa n'umugabo wawe kiri kuguteza ihungabana. Ndavuga umugabo mwabyaranye, ntabwo ndi kuvuga Aga, sibyo? Aga ni umuntu w'umugabo, ni umuntu ku giti cye wirwanyeho, aza aturutse kuri TikTok, aka kanya yaje kuri YouTube, mumeze neza, it's okay, n'Imana ikomeze bashyigikire igihe cyako umuntu abaho, sibyo? Ariko ufashe umwana wabyaranye na Samu, mugize inzoka muri filime yawe. Icyo nicyo kiguteye ihungabana, kuba Samu amagambo akubwira wowe ubwawe utari kubasha kuyakira. Nibyo uri gucuruza. Kuki utashatse undi mwana ngo mucastinge mugire inzoka? Ufashe umwana mwabyaranye, mugize inzoka. Rero ibyo muri kuvugana, wowe ugahita uzana amarangamutima, ukaza ukayatura ku bantu mutanaherukanye, mudaheruka kuvugana, utazi ubuzima babayemo, ahubwo just wowe kugira ngo nyine ubeho, utangiye guhimba ibindi bintu bidahari, utangiye kuvuga ibindi bintu tutazi, utangiye gukora ibindi bintu, warengereye, warenze umupaka, urimo urakora ibintu bitubaka. Ntabwo wagombaga kuza kwinagira umutima woroshye. Izina ry'Imana, ndahiye imbere y'Imana. Ndahiye ku babyeyi, ndahiye ku bantu nzi, ndahiye ku bavandimwe, ndahiye ku bantu bakuru, ndahiye ku miryango. Ntabwo nari kuza imbere hano ngo ngire ikintu mvuga iyo utavuga kuri Queen. Queen ya ntabwo ari kubasha kuvuga, ari kwibaza ngo uyu ari kunziza iki, njye napfuye iki nawe? Ese ntabwo ushobora kumva ko kuki ushobora kuba uri ikibazo muri sosiyete? Ntabwo ushobora kuba utabangamiye abantu, ntabwo ushobora kubaho udateje intambara mu bantu. Nibyo pe, uri umukobwa warakaye, wirwanya, nibyo, ndanabikubahira, ndanabigukundira kuba warirwanya kandi kuba ufite ahantu wageze. Ariko ntibyari bikwiye ko uri umuntu mukuru uze uvuge ku bandi, bavuge ibintu bitubaka, uze no kubasenyera. Ubu se numara kudushwanisha uzunguka iki? Numara se kudusenyera, basi wowe uzubaka iwawe, uzabaho se mu buhe buryo? Ni ukuri kw'Imana, ntabwo ndi umuntu ukunda amatiku, sindi umuntu ukunda kuza mu bintu bitunguka. Ndi umuntu w'umugabo ubayeho mu buzima bwanjye, ndi umuntu w'umugabo ubayeho ubuzima bw'ibanga. Nta n'umuntu ubuze amakuru yanjye. N'ibi ngibi mbabwiye by'ibanga ni ibanga riri mu kigihe kinini, kuko yarinsabye, arambwira ati: "Ibi bintu ngewe nibyo bintera ihungabana." Ariko noneho ryahungabana nanjye ryangezeho. Bamuganiriza, dufite abaganga baganiriza abantu barwaye indwara zirimo ibintu bibi bakoze biri kubagaruka. Iminsi buriya yaba myinshi, iyo uzi ko wahemutse no guhemukira umubyeyi none akigukunze. Ngewe ntabwo ambabarire, nanabibona ntabwo byari ngombwa ko nzabivuga, ariko ndabivuze kuko ari umwana wabinsabye. Mbivuze mbabaye, mbabajwe n'umuryango wanjye yinjiriye avuga ibyo ashaka, ari none ari no kwisekera, ari guseka nyine. Hari ukuntu burya usebya umuntu uri guseka, ndetse ukumva ko nyine uri buze kubaho wamusebeje, kandi ukumva uri buze kubaho neza, ukanabaho uko ushaka, ariko byose bikava mu mbaraga n'imitsi zirimo gusenya bagenzi bawe. Namubajije uyu Mika ajya gukora ikiganiro mwabonye, aravuga ngo nyine yansubije nk'umuntu udashaka kumvugisha, biturize, ndanabyihorera, ntanabiretse. Ngiye ko numva yandikiye Queen ngo nayo ndi kuvuga ngo Mitsutsu, uri kuvuga Mitsutsu, Mitsutsu ahurira hehe nanjye? Mitsutsu erega ntabwo kuba kuvuga ibintu mwabihishe bitavuze ko turi kubyumva. Turi abantu bakuru twese, sibyo? Turi abantu bakuru twese. Uri kuvuga Mitsutsu, Mitsutsu nawe bafitanye ikibazo, uramugarura mu bintu utamuvuzemo gute? Kandi na gutyo mugenda ese kuki ushobora kubana nabi n'abantu? Abantu ntibakunda filime zawe. Hari umuntu utareba filime za Miki? Miki afite filime yitwa Igihome, akagira n'indi filime yitwa My Daughter, sibyo? Izo filime zose Miki ko azikoramo zikaba zimutunze, watuje ukarya ayo ngayo, ukabaho gutyo, ko abantu bagukunda bazagushyigikira ugatera imbere. Ese ko niyo abantu batagushyigikira, ko Imana izahaba ugakomeza ukabaho? Ntabwo ushobora gutuza ukumva ko twese turi mu Rwanda kandi dukeneye amahoro, dukeneye n'amafaranga, ariko ukareka kuza gucreatinga ibintu bibi? Reka, hari akazi kenshi dukora ku ruhande. Njye aside y'aka kazi nkora, njyana n'ibindi bintu nkora pe. Aho tubikoreramo barabizi, abakiriya banjye barabizi. Ntabwo undi umuntu ukunda gutwikira ibintu ngo ngiye kubeshya ikintu kinini. Niyo nagikoze ari prank, wenda nagiye hanze, banabikoresha wanjye nawe aba ari bumure, ni prank. Nibwo buzima tugiye twibereyemo, kandi dufite abantu babikunda, banabireba, sibyo? Wowe akanya uri kure ukabona dufite ibyo bihumbi birenga ku munsi, ijana, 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 ukavuga ngo reka bano bantu inze nkwereke. Ese ngwino twereke, ngwino, ngwino tukurebe. Ese ubu ngubu ukeka ko mu buzima nukomeza kubaho uhanganye, ntabwo ushobora kubaho udasupportinga abandi, ntushobora kubaho udafatikanya n'abantu? Impamvu n'ibyo bintu ntazi imbere ya kamera ngo ngire ikintu mubwire umuntu kuri ubwo buzima, ni uko hari n'umuntu ubayeho nabi kandi agirira abandi nabi akabaho ari we wowe gusa. Aka kanya ko wabikoze kugira ngo ubeho, ko wabikoze kugira ngo uhuze n'abantu, ubu ngubu abantu mwahuje, ubu uzi ko n'inshuti zawe zishobora kuba zitakwishimiye. Mbese uwo marira Queen ari kurira, ako gahinda wamuteye, ko byibuze wenda agukundaga, ntiwashobora no kubaha ko uyu muntu agukunda? Ese ntiwari no kubaha yuko byibuze nubwo yaba atagukunda anakuruta byibuze, kandi akajya anakugira inama? Njye nafashije abakobwa benshi muri ubu buzima, muri aka kazi, kandi bose bambereye abana beza. Nta n'umuntu n'umwe wamfashije nanjye ntashimiye, twese twarafashijwe, sibyo? Aka kanya ngiye nafashije umukobwa witwa Mimi, yari afite talent, araza bingezaho. Mimi ngo arimo araba muri Amerika, muramuzi, twakinaga Akagoroba k'Ababyeyi ka mbere, mugende mukarebe. Uri kumva Miki yashatse umunyamahanga, nako Mimi, sorry, bikari kumwarukamo cyane kubera kumvugaho nabi, bigatuma benda no kwitiranwa. Mimi yarashatse, namutaye bukwe, naramwambariye, ntacyo ntakoze, ari hanze. Imana yanyujijemo umugisha wiwe, nanjye nshyiraho agatafari ku buzima bwe, ko nawe afite impano, ngira icyo nkora aragenda, sibyo? Ni kuraza wowe uri ukuntu waje, urabyibuka, uzanywe n'umutipe witwa Umukada, uriya munyamakuru ajya avuga, ajya amuvugaho. Njye ntabwo nshaka kugira ikintu nemeza, ariko ibyo avuga arabizi, ntabwo abeshya. Umukada aramuzi, niwe waje waba ugiye muri process, arabizi, sibyo? Mika aka kanya ku buzima bwiwe byose byarakunze. Amarangamutima aza kuzamo, tujya mu bundi buzima, dukora ikindi kintu kinini Abanyarwanda banakunze. Nibwo bwa mbere nerekanye n'umukobwa dukundanye, ndamuzana, ndamugaragaza. Nagombaga kuba proud yiwe kuko yarankundaga pe. Gusa numvaga atakinkunda, kuryazana na depression tu imeze gutya. Njye numvaga ari mu buzima bwiwe, ko sinamuhemukiye. Ubwo yafashe umwanzuro wo kuna, aragenda, abayeho neza, ari kumwe n'umugabo Imana yishime agana intwari. Njye ntabwo nshobora gusabya umuntu wa mugabo. Imana izakomera umugisha, uri umuntu w'umugabo cyane. Twarahuye, twaraganira, urabizi, sibyo? No mu gihe utabaga uhari twaragendaga tugakora, ukaba unyizeye nk'uko nanjye nabaga nkwizeye, uri kumva? Twarahamagaranye, arambwira grand frère, arambwira legend. Sinzi amagambo akunda gukoresha nyine, ntabwo ari indyarya. Iyo umuntu azanye mu ryarya urabibona. Ni umuntu nyine twajyaga guhura ntiturebe ngo nkajyayo nkanakora, akambwira: "Legend, reka nguhereze essence." Nkambwira: "Oya, nta kibazo, imodoka yanjye irimo essence, nta kibazo." Nkamubwira: "Icya mbere si amafaranga, icya mbere ni ubucuti." Tugahura, tugasangira. Ntabwo anywa inzoga, ariko Miki banywa inzoga. Ahubwo ikibazo niba amara kuzinywa. Njye Miki bwa mbere arambwiye ngo ngiye kujya mu kiganiro kwa Emirene, twarakundanaga, sindi kubeshya, sibyo? Arambwira ngo ndabanza nshyiremo aka exo, ngo nibwo mba nshyushye mvuga ibintu nshaka. Ako ka exo unywa, Emirene, wowe izo nzoga unywesha abantu, ufashe inzoga uyiguriye umuntu, urayimuhaye. Simbizi, ndabaza, ariko ndi gushidikanya, ntabwo ndi kugushinja. Ngemera uko uwo mukobwa aza yayinyweye, sindi kumubeshyera pe. Niba koko uwo muntu wajya ubanza ukamenya niba ujya gukoresha umuntu ikiganiro, ukamenya niba ameze neza. Umuntu azavuga ngo ndakagirigiri, yego, wenda ashobora kwandikwa, sibyo? Sinzi ikintu ushingiraho ubivuga. Ariko nanone ku rundi ruhande, njye murabizi, naje nikora projet zanjye za gisirikare, nikora ama content manini, arayareba. Umunsi umwe aricara arambwira, muranyihangane, umunsi nahinduye mood nkunze kuba ndimo, sinkunze kuvuga nabi. Yaricara arambwira ngo: "Reje, ngo projet wakoze, ngo n'Imana ubwayo izaziguhemba, nubwo nta munyamakuru ujya ugize uvuga neza. Ukore video ibone miliyoni 22." Icyo gihe nizo yari ifite, ubu ifite miliyoni 23, sibyo? Ndamubwira ni byose ni umugisha w'Imana ndetse n'abantu twakoranye. Ntabwo nabikoze njyenyine, ntabwo biriya ninjye wabyishoboje. Iyo hataba abandi, iyo hataba team, iyo hataba igitekerezo n'icyanjye, ni njye nyiri idea, yenda ni mastermind, ariko habaye gufatikanya. Nk'uko nawe namufashije aka kanya mukaba muri kumubona, nk'uko nawe na Kiramana yamufashije. Ntabwo namufashije njyenyine, ntabwo nashyize ikirenge ku buzima bwa Miki cyangwa kuri filime za Miki. Man, Miki tugihurira ku Gisenyi, nabyo reka mbivuge, twarahuye turi gukina game, twamenya nyine twitembera bisanzwe. Nyuma ya game arambwira ati: "Reje, nabonye uri umuntu nyine uvugisha ukuri." Turi gukina za Troll Dare, man, dore ubuzima bwanjye niberemo n'umunya, mbona uri umuntu mwiza, njya mbona ukina filime nziza, ndagukunda, nkurikira n'ibihangano byawe. Dore ubuzima bwanjye mbayemo, dore kino gihe twari twagize ibyago. Arabinyereka byose n'ubuzima bari babaye muri COVID, arabinyereka nyine. Sinzi ikiganiro nagikoze nyine kuri channel gutyo runaka, mbona nyine birambabaje, binkoze ku mutima tu. Ndavuga: "Man, Imana izagufasha, nanjye nibura icyo ngufasha nzakigufasha." Ntabwo nigeze mubwira ngo ngiye kugufasha direct. Akenshi ushobora kubivuga ari uburyarya. Njye nabivuze ati: "Imana ningira icyo imfasha kugira ngo mbone icyo gufasha, nzabikora." Igihe cyarageze, Miki ndamuhamagara, araza, turakora, sibyo? Ndamubwira ni ngaha basi garagaza impano yawe. Muri timu yanjye habamo abantu bakeya, murabizi, ntabwo habamo abantu benshi ku buryo umuntu ashobora kujyamo ntagaragare. Yari muri timu ya Kiramani, kandi timu ya Kiramani habamo abantu benshi, murabizi, sibyo? Ubwo araza, ntabwo namubwiye yivemo ko timu ya Kiramani ni timu nini. Kiramani ni umuntu w'umugabo cyane, nawe nongera amushimira kuko ajya ashyira itafari ku buzima bw'abantu bose, ariko binagenda neza. Ariko ikibazo, uyu mukobwa Miki kuki adashobora kwicara ngo arebe byibuze ibintu byiza abantu bamukoreye n'ibibi byibuze bigereranye? Ikintu kibi ngo nakoreye Miki buriya nshinja ni kimwe gusa, ni kimwe cyonyine. Ngo ikintu kibi namukoreye nshinja n'aka kanya, kuba naramubwiye ngo ntabwo ugishobotse, ntabwo ugishoboye kunyumva, usigaye ukererwa kuri tele, usigaye uza kuri tele wanyweye ibintu ntazi, usigaye ubayeho ubundi buzima, urimo uracheatinga, watangiye guhura n'undi muntu, ndi kubibona muri chat zawe, muvuye guhura, mwahuriye mu gatenga. Ntabwo nabeshye, igendere mu mahoro. Niba utagishoboye kunkunda nyine, igendere. Arambwira ngo: "Uri sérieux?" Yego. Duhurira mu Gisimenti kwa Baraka, arongera arambwira: "Se uri sérieux koko?" Njye ndamubwira: "None se ko ndi kubona wagiye, ubundi kuki umbwira ngo ugaruke?" Erega ibyo bintu ni ibintu byumvikana. Ntabwo ushobora kwemerera umuntu gukora ikintu ahora asubiramo kibi, sibyo? Aka kanya ni wa muntu ushobora kuza akambekera ibintu ntanakoze kugira ngo byibuze abacuruze, bagacuruza n'umunyamakuru, nicara ngatuza. Ejo akagaruka, bagacuruza, bakamvugaho utuntu, akajya ku gihe akavuga ngo nta mu ex ngira, ngo byari akazi, byari akazi. Miki. Byari akazi njye nawe, warabinyishyuriraga gukundana nawe. Yego, none se byari akazi? Mu buzima bwanjye nta muntu n'umwe wanjye utari ukuzi, nta muntu n'umwe. Miki, byari akazi koko. Nta kibazo, wiba proud yuko wakundanye nanjye, wenda ndamwaye cyangwa, ariko byibuza uwo nemeye kumwana nawe ni uwemeye kunyakira uko ndi, ni uwo nemeye kwakira nawe uko ari. Turahuza, turakundanye, tubayeho neza, nta buzima bubi tubayeho pe. Nakubeshye, niba ari ikintu cya mbere mu buzima kibaho kibabaza n'abakobwa. Abakobwa ntabwo bakunda umuntu kuba umuntu wamukundaga akakuvugana. Abakobwa birababaza. Ntabwo sinari no kubuza kugira icyo mbivugaho. Byibuza ko nabona iyi video, urabona ko nagerageje byibuza no ku nako nashaka ntanayirebe, kuko nayikoreye ni wowe uyirebe, nutanayireba barayikoherereza. Mu buzima bwawe, ubugome, umutima mubi, nta kintu ushobora kugufasha, sibyo? Ibyo wakoreye mama wawe ubwawe ntibikagucira urubanza. Hari igihe byari n'umupangu w'Imana yuko iyo ataza kugeraho wenda ajya kwihanira, wari kuba nawe ari ibyo ukora. Byibuze ajya ushimira Imana kuba hari ibyo yakurinze, sibyo? Jya ushimira Imana ko hari ibyo yakurinze. Muri ubu buzima turi abantu bari ko byiza tujye tuba abantu babi, tunafata umunsi umwe mu cyumweru tujye gusenga. Byibuze uvuge ngo ngiye gusengera ibintu bibi nakoze cyangwa binyirukankamo. Yego, Imana yakubabarira wihannye. Ese ugira ngo hari umuntu itababariye? Ubu wowe ukeka ko Imana yababariye abandi, wowe itakubarira? Ese ukeka ko ibintu bibi wankoreye ngiye ku giti cyanjye ntazigera nkubabariye? Narakubabariye pe, narakubabariye cyane, ndanagukunda, ariko byibuze nawe nkundira umuryango. Nimba utanankunze, unawubahe. Murakoze cyane, nta kindi kintu buze kurenza.